Nyakubahwa Ambasaderi Jean Pierre Karabaranga ndabashuhuje mbifurije kandi umunsi mukuru wo kwibohora ku nshuro ya 27 u Rwanda rwijihije. Aba uyu munsi nakurikiye aho ngaho muri Senegal uko mwijihije uyu munsi w'isabukuru y'imyaka 27 yo kwibohora ku Rwanda. Mwafatanyije n'abayobozi batandukanye bahungaho muri Afrique de l'Ouest, Abanyarwanda, inshuti z'u Rwanda, ariko akaba ari umunsi wagizwemo uruhare nanone n'urubyiruko. Urubyiruko mwaruhaye umwanya ugaragara, byose bikorwa mu rurimi rw'Igifaransa. Aba rero nagira ngo abantu batakurikiye iki gikorwa cyakorewe muri mu rwego rwa diaspora ariko mugabane wa Afrika nkuko navuze Afrique de l'Ouest, muhagarariye ambasaderi w'u Rwanda, nagira ngo mutubwire uyu munsi kwibohora ku nshuro ya 27 byagenze bite, mwabibonye mute aho ngaho muri Afrika ya Senegal mu Rwanda rw'iyo ngiyo. Umwanya ni uwanyu nyakubahwa ambasaderi. Urakoze cyane Karirima Aimable, kuba washoboye kwifatanya natwe uyu munsi kuri uyu munsi udasanzwe, umunsi wo kwibohora, umunsi wo kwibohora ku nshuro ya 27 mu Rwanda rwa hano muri Afurika y'Uburengerazuba, hano muri Senegal. Muri Senegal rero tukaba ambasade yacu ireberera nanone ibihugu bindi bine: Mali, Gambia, Guinea Bissau na Cape Verde. Uyu munsi rero wo kwibohora twawukoranye kandi twawuteguranye n'abanyarwanda baba muri ibyo bihugu. Abanyarwanda basobanutse cyane, abanyarwanda b'intore bari muri ibi bihugu ndetse n'inshuti z'abanyarwanda, kuko muri ibi bihugu u Rwanda rufite inshuti nyinshi cyane. Uyu munsi rero wagenze neza cyane kubera impamvu z'icyorezo cya COVID. Twawukoreye kuri murandasi, kuri internet, tugira ibiganiro byiza cyane kandi twabonye ubutumwa bwinshi bwiza, by'umwihariko ubutumwa bwavuye mu nzego nkuru z'ibihugu turebere. Icya mbere, twabonye ubutumwa bukomeye bwavuye kwa ministre Aissata Tall Sall wa Senegal, ministre w'ububanyi n'amahanga. Tubona ubutumwa bwa ministre Abdoulaye Diop, ministre w'ububanyi n'amahanga wa Mali, ndetse tubona ubutumwa bwa ministre madamu Souza Kala Barbosa wa Guinea-Bissau. Ni ubutumwa bwa video batugejejeho. Icyo bagarutseho rero hose ni ikintu kimwe: no kwishimira cyangwa kwishimana n'abanyarwanda iyi sabukuru y'imyaka 27 tumaze twibohoye. Ikindi bagarutseho bose ni ugushimira ubuyobozi bwiza bwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Bose babona nk'icyitegererezo ku Banyafurika bose ndetse no kuri Afurika bose. Bose mu butumwa batanze bagaragaje yuko ubuyobozi bwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'ubuyobozi bwiza cyane bubereye u Rwanda kandi bakwiye gufatiraho urugero. Ibyo bose babigarutseho. Bagarutse yuko ubuyobozi bwa Perezida wa Repubulika butuma u Rwanda n'ibindi bihugu bikomeza ubucuti bwari busanzweho, ariko bukaba ubucuti buhamye kandi bukomeye.
ubuyobozi bwa Perezida wa Repubulika butuma kandi abanyarwanda baba mu mahanga bagira ishema ryo kwitwa abanyarwanda aho banyuze hose bakabavuga bati dore abanyarwanda dore ba bantu ba Perezida Kagame ibyo rwose birazwi ariko nabo wabyumvise muri message yabo kandi batanze rero ubutumwa bwo gukomeza kuzafatanya n'u Rwanda muri gahunda zose u Rwanda rufite haba mu Rwanda ku mugabane wa Afrika ndetse no ku isi yose ikindi cyagaragaye muri uyu munsi mukuru n'ibiganiro byiza twahawe n'urubyiruko urubyiruko rwavuye muri FPR rwari ruhagarariwe na Dr. Utuma Twishima Abdallah urubyiruko rwavuye mu ngabo z'igihugu rwari ruhagarariwe na Kabanda na Major Kabanda Joseph ndetse n'urubyiruko rwikorera rwari ruhagarariwe na Madamu Mami nubwo yavugiraga muri Senegal ariko yarari ubundi akorera mu Rwanda amaze nka rwiyemezamirimo w'urubyiruko watejwe imbere ingabire n'insangagaciro Mami ni Ingabire Muziga Mami Ingabire Muziga rwiyemezamirimo w'umugore w'urubyiruko witeje imbere agendeye ku ndangagaciro twaganireho uyu munsi n'ubusanzwe kandi Perezida wa Repubulika ahora abwira urubyiruko yuko yego twanyuze mu bihe bikomeye twahuye na Jenoside yatumazeho abantu miliyoni ariko nta kintu cyatubuza noneho gutera intambwe ifatika tugana imbere ibyo rero byagaragaye muri rwiyemezamirimo Ingabire Muziga Mami urwo rubyiruko rwose rwagaragaje icyitegererezo rufite ku Rwanda rw'ejo kubona u Rwanda rwarabahowe n'abantu bakuru batangije urugamba rwo kwibohora batangije FPR bagatsinda ingoma mbi yakoze Jenoside barangiza nyuma ya Jenoside bagakora urugendo rukomeye cyane rwatumye u Rwanda rumara imyaka 27 rutera imbere umunsi ku wundi. Message baduhaye uyu munsi bwo ku giti cyabo ni uko bagaragaza yuko u Rwanda noneho ruri mu maboko meza ko u Rwanda bumva inshingano bafite kandi ko biteguye gutera ikirenge mu cy'abakuru babo. Izo ni message zari zikomeye cyane. Ikindi navuga ni message zavuye mu rubyiruko ruba hano muri ibi bihugu urubyiruko rwo muri Mali muri Senegal muri Guinea-Bissau muri Gambia na Cape Verde bagarutse ku kintu kimwe gikomeye cyane bagaragaje yuko u Rwanda rwanyuze mu bihe bikomeye u Rwanda rwarakubititse u Rwanda rwarahangayitse ariko muri message zose batanze bagaragaje ko u Rwanda rwabohowe kandi rwabohowe n'intwari bose bagaragaje yuko bari inyuma ya Perezida wa Repubulika bari inyuma y'uru Rwanda kandi nubwo bari mu mahanga bumva ibibazo by'u Rwanda bumva ibibazo u Rwanda rwanyuzemo ariko cyane cyane nabo nk'abagenzi babo bari mu Rwanda bose bahuriza ku kintu kimwe yuko bari tayari gukorera u Rwanda bararukunda u Rwanda bari biteguye kurwitangira ariko nanone biteguye kuruha amaboko yabo n'urubyiruko nk'uko wabivuze ni ibiganiro byabaga ni message batanze mu Gifaransa abandi batanga mu Cyongereza kuko abenshi n'urubyiruko rwakuriye hanze bavukiye hanze batuye hanze bamwe bafite nyine bamwe mu babyeyi babo b'abanyamahanga ariko urabona ko u Rwanda ruri mu maraso yabo ruratembera mu maraso yabo
niki mikomeye cyane yakunyako ambassador akiki na romaritse nuko muri aba turaje bo muri Senegal mu turanye mukorana bari implique cyane mwa barashaka ko abanyarwanda hariho numvise avuga rwose ati jewe kwibuka mba mpari kwibohora mba mpari ati ndi umunyarwanda wo muri Senegal n'umugabo nanditse izina ry'ahantu urumva ni benshi babanyaje ukumva ko rwose bari bari abanyarwanda baba Senegal murimo murabikora gute ibyo bintu urumva ni ibintu byikora nakubeshye ibyiza by'u Rwanda ibyiza bya Perezida wa Repubulika yagejeje ku Rwanda birivugira hano mu mahanga muri Afurika y'Iburengerazuba nakubeshye ibyiza bye birivugira ibigwi bye birivugira abantu bose baratubwira bati twebwe nubwo tuzaba abanyamahanga ariko nationalite yacu dushaka ya kabiri mu Rwanda Perezida Kagame akwiye kuba perezida wacu natwe abo bose birirwa babitubwira birirwa batubwira bati ibintu amaze kugeza ku Rwanda biradushimisha kandi bitwebwe bidutera ishema kubona ko hari igihugu cya Afurika gishobora gutera imbere kikiteza imbere ku ndangagaciro zacyo kandi kidahagarikiwe n'abagashaka buhake ibyo barabivuga ibyo rero bituma abo bantu bose bafite urukundo rwa Afurika panafricanism bahita bibonamo izo ndangagaciro z'u Rwanda bagahita bakubwira aho bari hose babyimviye bati nubwo ndi umusenegare ariko jyewe ndi umunyarwanda bose bati ndi umunyarwanda ibyo rero ni ibintu byikora ntabwo ari mobilisation ambasade ijyamo ntabwo nakubwira ngo hari abantu tuba twatumiye barakurikirana bazi ibibera mu Rwanda bazi imihigo ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika niryo banga ntarindi murakoze cyane nyakubahwa ambasaderi nagira ngo tugaruke noneho ku ijambo mwavuze mutubwire muri make ijambo mwagejeje ku banyarwanda abaho ngaho muri Senegal n'inshuti z'u Rwanda hanyuma dusoze yego ijambo nagejeje ku badukurikiye cyangwa batwari turi kumwe ni ubutumwa bujyanye n'uyu munsi ni ubutumwa bwo gushima ni ubutumwa bwo gushima nk'abanyarwanda tuba hano muri ibi bihugu kuko nabo nabavugiraga mu izina ubutumwa bwo gushima ubuyobozi bwiza bwa Perezida wa Repubulika ubuyobozi kuva kera muri RPF bwatumye habaho intambara yo kwibohora ndetse ikagera no guhagarika jenoside yakorewe abatutsi ubutumwa bwo gushima ubwo bwitangiye ubutumwa bwo gushima ndetse n'ibitambo byabaye kugira ngo tube twabona ubwigenge uyu munsi twishimiye nk'abanyarwanda kugira ngo jenoside ihagarare kugira ngo u Rwanda rubohorwe habaye ibitambo hari abatangije urugamba ibitambo biba byinshi ariko u Rwanda rurabohoka uyu munsi ni umunsi duhagarara tukabashimira uyu munsi nanone nibukije yuko ari umunsi wo kongera tukareba inyuma hashize muri myaka 27 tukareba ibyagezweho tukanatekereza n'impamvu twabigezeho impamvu nta yindi ni ubuyobozi bwiza bwatumye tugera ku byo twagezeho n'ubuyobozi bwiza bwa perezida uhora udushishikariza kudacika intege gukomera ku ntego kandi no gukomeza gukorera hamwe ijambo ubumwe perezida ahora tubwira buri munsi rihora rigaruka kandi nanjye nicyo nashaka kugaruka uyu munsi gukorera hamwe ubumwe bw'abanyarwanda nk'uko insanganyamatsiko ibivuga ivuga ngo twishimire kwibohora kwacu byo soko y'iterambere
kandi dukoreye hamwe dukorera hamwe ni ikintu tugomba gukomeza gukora ndetse bikumvikana ko n'umunyarwanda uri hanze bimureba gukorera hamwe ntago ari abanyarwanda bari mu Rwanda gusa ariko n'umunyarwanda bari muri diaspora ikindi uyu munsi ni umunsi twibutse urubyiruko kwigira kuri aya mateka nabo kugira ngo bafate izo ngamba kandi koko iyo message ubona ko bayumva kandi bariteguye ubundi ubutumwa n'ubutumwa bwo gushimira inshuti z'u Rwanda kuko urugendo Rwanda rumaze gukora mu myaka 27 twabigezeho kubera abanyarwanda ariko twagize inshuti nyinshi nziza cyane cyane z'abanyafurika ibihugu bya Afurika abaperezida ba Afurika babaye hafi u Rwanda babanye n'u Rwanda tukaba tugeze aho tugeze uyu munsi ni umunsi wo kubyibutsa kandi no kubashimira nanone ariko ukaba umunsi natwe tubabwira yuko ubucuti bwa cunabo buriho kandi buzahoraho kandi tubabwira yuko twiteguye gutanga umusanzu wacu kugira ngo nabo bakomeze intego ndetse inzira kugira ngo bagere ku ntego bifuza u Rwanda rurashaka gukorana n'ibindi bihugu bya Afurika kugira ngo buri gihugu kigere aho cyifuza muri make ni bwo butumwa twababwiye kandi twongeye twishimira cyane cyane yuko abanyarwanda baba hanze baba bifuza cyane ariko kwishimira ibyo u Rwanda bugeraho n'ubwo baba bari kure y'u Rwanda nyakuba ambasaderi rero ndumva ibibazo nari mfite byose mubishubije niba mubinyemereye twasoza niba nta kindi mwumva mwakongeraho ari ubutumwa ese iki cyumweru cyo kwibohora kirangiriye ahangaha hano uyu munsi kirangiye murateganya gukora izindi gahunda wenda kugera kirangiye bimeze gute aho ngaho muri Afurika de l'Ouest urakoze cyane hano icyo navuga ni uko uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane ku banyarwanda batuye muri ibihugu bitanu tureberera ni umunsi biyumvamo cyane abanyarwanda bose abakuru abatoya abagabo abagore uyu munsi iteka utwibutsa ko abanyarwanda bagomba kugira ubumwe ariko noneho hano urabyibonera ubumwe buri hano burimo abanyarwanda burashimishije cyane nkaba ngira ngo ndangize nshimira abanyarwanda baba hano muri ibihugu bitanu navuze ubumwe bagira urukundo rw'igihugu bagira ishyaka bagira rwose mbasabaye ko bazabihorana kandi ko bazabiraga urubyiruko ndetse n'abana babo kandi wabonye ko byatangiye nkaba nongera ndangiza mbashimira namwe mwese itangazamakuru nka igihe mudukurikirana mwanadukurikiye ndetse mwanadufashije mbashimira cyane ubufatanye bwanyu nshimira na timu mfite hano muri ambasade nshimira timu dukorana nayo muri Minafete kubona tubasha gukora ibirori nk'ibi ngibi kubera gahunda zo kwirinda COVID bigatuma abantu badahura ariko bikarangira tubishoboye twashyizemo morale twabyinye indirimbo z'insinzi umuhanzi Masamba yadufashije ibyo byose abo bose ni umwanya wo kubashimira by'umwihariko abantu bari banze no gutaha rwose nawe byagenze neza byari byananiranye gutaha kandi ejo nakaze abantu bamaze kumenyera tekinoloji rwose akabikamenyerwa na COVID byatumye twiadapta nta kundi murakoze cyane rero nyakubahwa ambasaderi mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza byo kwishimira uyu munsi mukuru w'igihugu cyacu wo kwibohora ku nshuro ya 27 imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde naho gutaha murakoze merci beaucoup murakoze cyane namwe mugira ibihe byiza mugoroba mwiza merci beaucoup